ntabwo bari bazi Stefano bamutera amabuye Stefano ahagaze hariya bamutera amabuye aravuga ati mureke gake mbabwire aravuga ati ibyo ari byose agiye kwihakana uriya mwami we ababwira ijambo rikomeye arababwira ko Imana ibababare ko mutazi icyo gukora hari igihe umuntu akora icyo atazi isezerano rya kera ryari rigamije kwereka umuntu ubikora ariko ntabwo bashoboye kumenya ubwo bubi bubatuyemo ntabwo bari babizi ibyo ntabwo bari bazi ubugome bubatuyemo ariko ntibwabuje ko ubwo bugome bawusohoza ntabwo byabujije bararuba no ko bavuze ngo amaraso ye atugiyeho n'urubyaro rwacu barahanura byabagiyeho ariko n'ubundi barahanura kandi basohozaga umugambi wagombaga kugera ku bijyanye nibaza icyo bakora icyo bakoze ni iki basohoje umugambi w'Imana ariko batabizi uko kumenya bo basohoje ubugome bwari bubarimo uko kumenya icyo ubugome bwabo bwakoze ubwo gukoreshwa n'ubwo bugome byo bari babizi kuko ubwo bugome ni bwo ariko kumenya icyo ubwo bugome bukoze icyo batari bazi aho rero niyo mpamvu rero mvuga ngo njyewe nabahaniye kuko uwo mugambi wakozwe bahaniye ubwo bugome bwabo bwakoze icyo nabo batabiye kandi barasohoje ubumuntu kuko ubundi umuntu umutima we ni mubi iteka kandi nta cyiza cyamuturukamo uyu muntu rero utagira icyiza kimuturukamo agomba gusohoza uwo ari we mu gusohoza uwo ari we ashobora gusohoza n'icyo Imana yashakaga icyo Imana yashakaga nicyo batari bazi noneho no kutamenya ariko ubwo bugome bwo bari babuze kandi nyine ari cyo kimugize ikimugize ndetse rero ntibarishimye kuko bumvaga ko baburijemo mbega icyo batekerezaga gisohoye ariko nubwo bari bazi ko icyo batekerezaga gisohoye ahubwo bari bashyize mu gikorwa icyo Imana ishaka buzuzaga umugambi kandi noneho bazi ko bawuburijemo none se umva batarakoze mu bushake bw'Imana ariko mu bugome nyine si umutima bari bafite twavuze ngo niwo mutima bari bafite umuntu nicyo kibaho ubundi hari ijambo Yesu yavuze nabo yarabapfiriye nicyo gituma nabo bavuze bajya kuvuga baravuze ngo amaraso ye atubarweho amaraso ye atubarweho kandi koko yababazwe ubu se ntabwo twayabazweho kandi kuyabarwaho twebwe akaba ariyo mahoro yacu kuko niyo twiyazize bijyanye mu mwuka ariko turimo kuvuga iryo jambo bavuze ku mubiri kuko bo bavuga ngo amaraso atubarweho ntabwo bavugaga gutsindishirizwa baba ngo urubanza rw'icyo wakoze navuze twe amaraso bamenye kandi rero na Paulo nawe yarabivuze mu Batesalonike wa kabiri avuze ngo aba bantu bishe umwami Yesu ngo natwe na n'ubu baracyaturenganya batubuza kuvuga ubutumwa bwiza ariko noneho umujinya wasohoyeho ibyo kuba ari rubamareho kabisa ibyo bikaba bisobanuye rwa rubanza biciriye ubwabo ugiye kubasohora ariko mu mwuka tuba tukabyumva ukundi nk'uko bivuze mu mwuka ayo maraso yatubazweho uwabibajije natekereje ko yabajije ashaka kumva uburyo ki abakristo bashobora kubara icyo kintu ngira ngo yashatse kuvuga ese niba urupfu rwa Yesu kuba baramwishe twebwe bikatubera ubutunzi abo bantu ni rwo rubanza tugomba kubacira kuko aparama icyo bakoze icyo cyatubyariye inyungu
kwica Yesu. None ubwo cyatubyarira inyungu kuba barabikoze bagomba gucirwa uruhe rubanza. Niko mukumva mu buryo bw'abantu bakatirwa, mu buryo bw'abantu bakatirwa, ku buryo bw'abantu ukavuze neza. Ubundi ku buryo bw'abantu bashoboje iby'abantu, ku buryo bw'abantu bashoboje iby'abantu. Ibyo ndi pasiteri yavugaga, avuga ko uyu muntu wagaragaje uko ari, kandi ko kuko yari ari niko yagaragaraga, yakoraga ibyiza, agaragaza ubwiza bwe, ukuntu yubahiriza amategeko akabishyira mu bikorwa. Uyu nguyu we agaragaza ko ari umunyabyaha, ari umutindo wo kubabarira. Uyu witwaga ko ari we mubi ahinduka mwiza. Noneho rero nabo mu buryo bwa muntu nta kindi bagombaga gutanga, ko nta kindi bari bafite. Batanze icyo bari bafite. Icyo bari bafite rero umuntu afite ni ubugome muri we. Yasohoje ubugome bwe. Mu gusohoza ubugome bwe twebwe tubigiriramo inyungu. Ko hari ijambo Yesu yabwiye Yuda, yarambwiye ngo umwana w'umuntu aragenda nk'uko byanditswe, bari kumugambanira. Byajyaga kumubera byiza nuko yaba atavutse. Urumva nawe arerekana ko mu buryo bw'abantu bibaye bibi cyane. Ariko ibyanditswe n'arababishoboye. Wagishubije nicyo kandi yavuga bise nyumva none ubu urumva wamuhana, ariko nubwo wamuhana twebwe tugize gute? Twarakize. Ibibazo bya bamwe ibinyungu z'abantu. Ubuse wagize ngo nta n'ubu yapfushije Filipe bose bakoze nabi. Urabona bo bakoze nabi bica umwami. Kuri jyewe mbabwiza ukuri, nanjye iyo mbari yandi mu mategeko ari kumutera ibuye, kuko uwo ni we ngewe nyine ngenda umugome. Nabo bakoze ikibarimo, ariko impamvu twe twizera bo ntibizere na n'ubu ni uko bamwishe bakamubona mu ntege nke ze, bamukubita bamubamba, babona nta cyambariye, amakumva ngo urupfu ngo nirwo ruzabatsindishiriza imbere y'Imana. Ibyo bintu murabyumva? Bo niba byumva gutyo, abata umuntu twiciye, umuntu twakubise inkoni agataka nk'abandi, wowe nadutsindishiriza ate gute mu ijuru? Ariko twebwe uko tutabizi, turi abanyamahanga twibereye hanze y'ibi by'Abayisiraheli, twe twumva ko yapfiriye ibyaha byacu tukanabyakira vuba. Ahubwo nkumva ko aho ngaho ariho Imana yabahaniye kuko bo niba kugira ngo umwisirayeli abyumve kuko Yesu yapfiriye ibyaha bye, biramugora bati erega data na ba sogokuruza nibo bamwishe, kandi bamwishe ataka nk'abandi. Yapfira ate se yagize? Bari bazi naho akomoka. Bazi naho akomoka. Kuko batizeye. Urumva kumwizera bo birabagora cyane. Twabanyamahanga twumva ariko no muri bariya abantu bamwishe, muri icyo gikorwa barimo bakora cyo kumwica, hari ikindi kintu nacyo cyavuyemo kuri uriya musirikare amutera icumu. Kiriya gikorwa cyo guhumuka kw'ijisho ryiwe yahise avuga ati mu by'ukuri yari umwana w'Imana. Ariko igikorwa yari yakoze cyo kumutera icumu, yagikoze mu buryo bw'umubiri bwa muntu, bivuye ku ndiba y'umutima wiwe, yumva kuko igikorwa cyuriya murimo agomba kukirangira. Ariko ngo ikindi cyagiye kuvamo kimuhamiriza, aravuga ati mu by'ukuri yari umwana w'Imana. Amen. Indirimbo iranshimishije, nayo ndimo nyishakisha, none numva na pasiteri yarayivuze, numva avuga ngo n'ubwiza bwahuye no kwisiga. Mbese ni amata by'amavuta. Haleluya. Ngo habaye umunsi, noneho iryo jambo ryari ryamfashije ry'umunsi. Muri ibyo yavuze ngo sinzibagirwa umunsi nakizwa. Haleluya. Umunsi wambyukiyemo. Rero kubaho ntugire umunsi wibuka ni ikibazo, ariko yagura
kuva 12 umurongo wa 41. Iyo myaka uko ari 440 uko ari 430 ishize, hatabuzeho umunsi, hadasazeho umunsi, ingabo z'Uwiteka zose ziva mu gihugu cya Egiputa. Haleluya. Iyo myaka uko ari 430 ishize, hatabuzeho umunsi, hadasazeho umunsi, ingabo z'Uwiteka ziva mu gihugu cya Egiputa. Nijye jambo numvaga ko tuvuga mbasangiza aha naho wari umunsi. Haleluya. Uyu naho wari umunsi, kandi ni umunsi w'Abisiraheli bahoraga bibuka. Umunsi Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa, umunsi Imana yabambukije inyanja itukura, ikabarokora Farawo n'ingabo ze. Haleluya. Kandi buri kintu kiguhiga kigihari ntabwo wavuga ko warokotse, ubundi waba urimo kubeshya. Uzi ko ikintu kiguhiga kigihari ntabwo wavuga ko warokotse. Urokoka nyine iyo wiruhukije, urokoka iyo ugeze hakurya. Haleluya. None Abisiraheli nabo ngo basubije amaso inyuma, babona Farawo n'ingabo ze zose ngo zarishiye mu nyanja. Barebye hakurya babona ngo intumbi z'ingabo za Farawo n'ingabo ze ngo ziri hakurya ku nkombe y'inyanja. Noneho ngo Miriyamu atera indirimbo araririmba. Haleluya. Kuririmba rero bifite ahantu bituruka, no kunezerwa bifite ahantu bituruka. Noneho nahise ntekereza uyu munsi kuri iyi ndirimbo ko ibyaha byanjye abihamba mu mva, ibyandegaga abihamba mu mva, ibyanshinjaga, ibyanshiraga urubanza abihamba mu mva. Mpita mbona Farawo n'ingabo ze bashiriye mu nyanja. Buriya Umwisiraheli yabasha no kwicara ku nkombe y'inyanja akareba gutya ku mazi ati kubera iki? Ibyamuhigaga Farawo n'ingabo ze byagiye hehe? Mu nyanja. Haleluya. Farawo n'ingabo ze barohama mu nyanja. Nkuko mwene data yahoze abivuga, hari uwakubaza ukavuga uti ndamaze. Sinzi ko ibintu bigiye kubivuga n'urira mutwe ku cyumweru. Aba banza rigana kuza gushinja. Ubwo utiko ntabwo uzi amakuru ya Farawo n'ingabo ze. Ko wicaye aho ngaho we ntuzi ko uturanye na Egiputa hakurya hariya. Kavuga uterekare. Impamvu uvuga ibyo ntabwo uzi amakuru, ntabwo uzi ibyabaye. Haleluya. Imana ishimwe ko uyu munsi ngewe nicaye hariya ntekereje iyi ndirimbo, ntekereje umunsi, bita ntekereza amateka. Anumbira mwijuru, debayo Mukiza wanjye, wabikuyeho rwose, kera yaramubeye, nuko sinzarimbuka. Debayo Mukiza wanjye, wabikuyeho rwose, kera yaramubeye, nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza, ambonyeho amaraso, ntacira urubanza rubi, ayitukiranu. Yarancunguye ngo mpuwe, niko kunyishingira,
ugadapasi ipfuye jena Yesu turu ugadapasi ipfuye jena Yesu turu. Amen. Imana ishimwe kubwa Yesu Kristo. Amen. Urazi reka nivuge iby'umwana. Mu gitondo mu materaniro ya mbere bavuze uburyo ibanga muzi yuko cyaziraga yuko Isirayeli akoresha ububata cyangwa abibata cyane iyo yabaga bikoreshejwe abigizwe n'undi Mwisirayeli mugenzi Imana yarevuze kubera iki Isirayeli yaribata agomba kwibata. Niyo mpamvu Umwisirayeli wabonekaga yabaye imbata y'undi hari hateganyijwe igihe runaka yagombaga kubibata asubira mu buzima busanzwe. Ariko uwo mwaka ugeze uwo Mwisirayeli wabaga ari imbata yashoboraga kubwira shebuja akamubwira ngo ni ukuri uyu wari umwaka wanjye wo kubohorwa, ariko ndebye ku buryo twabanye n'uburyo wantwaye n'uburyo wamfashe numva ashaka gukomeza kwibata nkomeze mukorere kuko wahuye neza. Shebuja rero turamukunda icyo nshaka rero kuvuga ibijyanye n'uyu shebuja wacu Yesu Kristo. Rero byose kubimbata si ikintu cyiza, ariko nawe bitekereze ko umuntu yakwishimira kubimbata. Nyuma ko iyo neza y'uwo muntu yabaga irenze cyane ku buryo umuntu yumvaga anejejwe no kuba imbata y'uwo mubose. Amen. Rero babwije ukuri, niba ijambo ry'Imana ritubwira ineza y'uyu mwami Yesu, nta kindi kibahiganisho nuko wayimenya ukamunezerwa ku buryo navuga ngo urambuye amenye ko wakwiriye icyubahiro n'ikibi cyawe n'umudendezo. Ariko hamwe n'ibyo ubw'iyo neza yawe ndashaka nanjye kukubera Imana. Amen. Aho niho umwami Yesu adutwara. Niyo mpamvu tuvuga ibigwi bye, kandi si twe twabitangiye. N'intumwa muze kuvugira ijambo musomye inzandiko zose zanditswe n'intumwa, ntizitangira nka Mose. hariya Mose we ari direct, kora uku Uwiteka nawe azakora, n'udakora uku Uwiteka nawe azagukubita. Inzandiko z'intumwa uko zitangira kuko yakoze ibi n'ibi, ku buryo abakiraga urwo rwandiko batagiye kubasomera ako kajambo k'ibanze bumva umutima unezerewe. Amen. Bumva umutima unezerewe wishimiye shebuja wakoze ibyo, bikarangira bahawe impuguro. Amen. Z'ukuntu bagomba kugendera muri ubu bibanezeza, bakumva yuko bagomba nabo kubyiha. Amen. Kubera iki? Kubera ko babanje kubwirwa ineza y'umwami wabo. Iyo neza ikabakurura, noneho bakamera nka wa Mwisirayeli uvuga ngo yego icyo wakoze kirambohoye kimpaye umudendezo, ariko mwumva ashaka kurenza aho nanjye mubere imbata. Amen. Uko nuko intumwa zatangiye. Natwe rero iyo tuvuga ubuntu bw'Imana, iyo tuvuga iby'Imana yadukoreye muri Kristo Yesu, nta kindi bigamije
nuko wowe wabayeho ubuzima bwigenga, wowe wabayeho ubuzima bwiyobora bwitegeka, birangira uvuga ngo mwana kubw'icyo kintu wakoze gitumye kwanza nemerwa imbere yawe n'ibindi numva nshaka nanjye kukubera ibada, mfumura ugutwi mbu wawe iteka ryose. Amen. Rero hari ikintu rero Yesu yakoze, muzi yuko tumwita byose muri byose, niwe pasika yacu nk'uko twabyumvise. Amen. Muzi ko pasika bisobanura kunyuraho, kunyuraho. Muzi ko aho byaturutse ni mu gihe Imana yari imaze guciraho iteka imfura zose zo mu ijuru, noneho kugira ngo irinde imfura z'Abisirayeli ibaha iryo tegeko ryo kubaga umwana w'intama, avuga ngo amaraso yayo y'uwo mwana w'intama muyasige umumanizo nziza z'imiryango. Marayika murimbuzi naza kubaciraho iteka mu bana bayi, nabo n'aya maraso azabahitaho, azabanyuraho. Amen. Iki cyo Yesu yakoze, yamenye amaraso ku buryo gucirwaho iteka iyo bije bitunyuraho. Niyo mpamvu bivuga ngo nuko rero nta teka abari muri Kristo Yesu. Amen. Icyo ni cyo umwami yadukoreye. Ese Abisirayeli mwibuke yuko hari ikintu Yosuwa yabashinjije, arimo kubasezera mu minsi ye ya nyuma, disikuru ye ya nyuma babwiye aga sasa mwabonye imirimo y'Uwiteka yabakoreye yose, abasubira mu mateka kuva bari mu Egiputa bavayo, baravuga sasa mwitego niba muzakorera za mana basogokuza bacu bakoreye hehe ngo wasogokuza bacu bivuga ngo nubwo bari Abisirayeli ntore bene Aburahamu bazi aho bakomotse, bazi neza Imana sekuruza wabo yasengaga, ariko ntibyababuzaga gusenga imana zahe zo mu Egiputa. Bivuga ngo rero marayika kubanyuraho suko bari beza, bari mu mazu yabo ko babujijwe gusohoka hanze, bari muri izo ngo zabo, muri ayo mazu. Marayika ntabwo yabanyuzeho ngo kuko bitwa Abisirayeli, reka ni amaraso. Kandi ayo maraso kuba baraho ni ibisobanuro yuko muri bo ari beza. Ni ukuvuga ngo marayika yabanyuzeho kuko yabonye amaraso, ngo ahangaha nta burenganzira bwe. Ngiki cyo bisobanura pasika. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana turemerwa, twitwa abana, twicaye iburyo bwayo mu mwuka, atari uko turi beza, ariko tubiheshejwe n'amaraso yande ya Kristo Yesu, umwana w'intama utagira inenge, utagira kiziba. Ngiyo pasika. Amen. Ikindi kandi ukuntu umuntu ari byose, muzi yuko mu Bisirayeli mu kwezi kwa karindwi ku itariki ya 10 habagaho umuhango wo guhongerera, igikorwa cyakorwaga n'umutambyi mukuru Aroni. Akabanza akihongerera we n'umuryango we w'abatambyi n'Abalewi, bagatamba imfizi y'inka, nyuma agatambirira Abisirayeli, agakora igikorwa kimwe. Ngo nukuvuga ngo yarambikaga ibiganza kuri ya ntama yo kubohera, akayaturaho ibintu bitatu: gukiranirwa kose kw'Abisirayeli. Arakaja ngo yongeye ngo gukiranirwa kwabo kwishi,
kwinshi ni ukuvuga ngo ni ikintu kitagira umubare, kuko ntikigira iherezo. Buriya gukiranirwa ni mu yindi mvugo ni kamere mu mwuzuro wayo. Ni ububi bwa Satani ofete mu muntu. Cya kabiri akayaturaho n'ibyaha by'Abisirayeli byose n'ibicumuro byabo, akayohera mu butayu ahadatuba ngo bikajya kuzerera mu butayu paka ipfa. Uzi ko kuzerera ubundi ni ikimenyetso cy'umuvumo. Kandi niba mubwiye gute hari umuntu umwe yabajije umugenzi we muvuye baramubwiye kuzerera abana atambwiye ngo wamboneye umugaragu wanjye Yobu ari baratse kumubwira ngo ni Satani. Ko Satani niwe yasubije Imana ngo mvuye kuzerera mu isi. Nawe tamubwiramo gusa umugaragu wanjye wamboneye hariya Yobu. Rero yahitaga ijya kuzerera hariya. Ibyo nabyo tugiye mu isezerano rishya tumva batubwira ngo iyo isezerano rya kera ryari kuba cyangwa ryuzuye ntihari kuzaboneka irindi. Amen. Rero ukomeje muri icyo gice cy'Abaheburayo cya karindwi bavuga ukuntu ubutambyi bwa Aroni butashoboye gutunganya rwose abegera Imana, kuko mbona Aroni ubwe nk'umutambyi mukuru byamusabaga muri uwo mwaka kubanza kwitambirira, kuko nawe yari umunyabyaha kimwe n'abandi. Kuko rero umunyabyaha ntabwo yatunganya abandi banyabyaha bagenzi. Rero Bibiliya ikavuga ngo uwo Yesu mwumve ko bwa mbere yatangiye kuba umwana w'intama wa Pasika utuma tutabarwaho ibyaha byacu. Noneho mu buzima bwa buri munsi aje guhindura isura, nahindutse umwana w'intama wa Pasika, abaye n'impongano yuzuye. Amen. Abaye impongano y'ibyaha byacu. Abisirayeli bo bakoraga uwo muhango uko umwaka utashye. Bibiliya ikavuga ngo uwo muhango nta kindi wari ugamije ngo ni uwo kubibutsa iteka ko ari bande? Abanyabyaha. None impongano y'uyu ni itwibutsa iteka yuko turi abakiranutsi. Ngo bana banjye bato ndabandikiye ibyo kugira ngo mudakora icyaha, ariko nihagira ukora icyaha dufite umurengezi, niwe Yesu Kristo nde mukiranutsi, akaba ari impongano y'ibyaha byacu. Si ibyacu gusa ahubwo ni iby'abari mu isi. Ariko n'uriya mwana w'intama yari yuzuye, uriya mwana w'intama batangaga nawe yari yuzuye, ahubwo icyo yaburaga ni uko bitari iby'iteka. Yego, niyo mpamvu uvuga ngo Yesu Kristo we urumva kuba twicaye iruhande rw'ishobora byose ni uko yatubereye umwana wa Pasika. Kandi ntabwo tuba iruhande rw'Imana, iburyo bw'Imana dufite ugupfa, dufite kudapfa, kuko turi iruhande rw'idapfa. Amen. Rero urumva Yesu atubereye umwana w'intama kandi anatubereye n'impongano, kandi impongano y'iteka ryose. Niko umwanditsi w'Abaheburayo avuga ngo ntabwo we bimusaba guhora yitambirira anatamira abandi nk'uko Aroni yabigenzaga, kuko ngo yabikoze rimwe gusa kugira ngo bibe bihagije iteka. None si icyo gusa, wumva impamvu ari iteka ngo nuko noneho ngo kandi ngo ahora imbere yayo adusabira. Niwe muhetsi wa fete bakuraga bavuga ngo nabahetsi reka wepfa Imana yatuboneye umwinginzi. Niyo mpamvu muze kubwira abantu mushake mujye muryama
burya abarundi bakuze kuvuga ngo ryamasanza bihore murabizi kurya amasanza bihore ukarya ukaba waguteye hariya ukundi hariya amaboko hariya ntacyo winona ntacyo wikanga rero dufite umusenzi umwinginzi mu buryo bw'iyobokamana mu buryo buri juridike bamwita umurengezi ni avoka urumva mu mpande zose ntaho satani yadufatira ashatse kujya kuturega asanga umurengezi ashatse kujya kudushinja kwerekana ububi bwacu asanga umuhetsi w'umwinjizi uri hariya ngo amaraso yabe yahoraga avuga asaba vengeance kwihorera niko Imana yabwiye kandi ko amaraso ya murumuna wawe arimo kuntakira ariko ngo dufite ngo ayandi ngo aye ngo avuga neza kuruta niyo ko avuga yari imbere y'Imana ahora avuga niyo mpamvu bavuga ngo dufite gucungurwa kuko uwo ahoraho iteka impamvu ni ukugira ngo adusabire bajya mu mwanditsi w'abaroma si w'abayiburayi ariko agira umwuka umwe ntazi ni uko kuvuga ngo ninde uzaziciraho iteka ngo ni Yesu Kristo kandi ariwe wazipfiriye si cyo cyonyine none ngo arazamuka agira ate niyumva azisabira umwanzuro w'abantu ngahora witeka abasabira mu ijuru dufite umwinginzi ahora adusabira n'impunganiho rivuga muva rero akandi no muri twebwe hakaba hari undi mwinginzi abahetsi babiri ebana baba expert mu guheka ngo ntimuzi gusenga nk'uko bikwiriye mwebwe ngo ahubwo inde ariko mwumva ukuntu Imana iba hano dufite umusenzi mu ijuru tukagira n'umusenzi mu isi umwuka ngo aragira gute adusabira nk'uko Imana ishaka akarenzaho agaki kubera iki bongeyeho iminimo kubera iki bongeyeho iminimo Yesu hariya ntabwo ayiniha ariko kubera ko uyu mwuka hano we abongeraho kandi aniha kuko tugeragezanwa nawe gusa we araniha kugira ngo atwumve neza mwuka wera yambara umuntu bwacu muri nawe agakurwaho n'ibitubabaza agakurwaho n'intege nkeya zacu yaniha rero kuniya kwe kugapasa umutabyi mukuru nawe akagutwara nk'umubavu uhumura neza Imana yahumurira mukabona uwo abantu babona mu Kristo kandi ejo bundi abaye umunyembaraga mugashoberwa aho zivuye agaragaje ubuzima bwa Kristo nyamara baramuvuma kubera hari uwanihaga muri we kuniya ko kugera ku mutabyi mukuru yakugeza kwa muzehe muri imbaraga agakuru kubera hari impungano ihuraho tuvuge umwami wacu Yesu ashimwe iyo musuhuzanya Yesu ashimwe muzajye mumenya icyo muvuze iyo muvuga ngo apana iby'imihango gakundi pastor avuga ngo twiyambure twambara ukuri no kutaryarya tanye ikibazo na mugenzi we umutima harakana ariko yabona Yesu ashimwe mugenzi umusemburo wa kirungu kera twajyaga ku meza y'umwami pasiteri arabizi twajyaga kwiba mu rugero afitanye ikibazo ariko bakajya ku igaburo rye mu baririmbyi hariya muri korali tuba tuzi ko turimo ibice abanyamwuka n'abanyamubiri
baratwara Yesu ahise ashima mwene data haleluya sibyo uvuga Yesu ashimwe uzi icyo urimo kuvuga Yesu yakoze n'icyo yakoze niyo mpamvu bavuga ngo intama zanjye ziri mu bugingo buhoraho ntizizarimbuka icyo nicyo bita phrase affirmative aremeza ko intama ze zitazarimbuka kuko azibereye umurengezi azibereye umusenzi uzi gusenga bien adahusha kandi asenga arimo kurunguruka mu mutima w'Imana bara ibi byacu byo gutatona urumva senzi umunsi abasenzi ibyo byakabi arashakisha agatangiza kubaza kwitereta uri gitangazo bishobora byose arimo gushakishiriza mu mwuka uko byakabi Yesu weza abana ayasenga reba mu mutima w'Imana nimumve ko Yesu asenga cyangwa iyo mpungano yabayeyo nukuvuga ngo yanyuze umutima w'Imana yasubije ibyifuzo byose by'Imana kubijyanye n'umuntu niyo mpamvu yitwa impungano amen iyo niyo neza yatugira ikindi kandi mu Bisirayeli mubona ko navuze ko nyuma y'umwaka ngo mu kwezi kwa karindwi itariki ya 10 nibo batambaga iyo mpungano noneho bakayisubira mu kwa karindwi k'umwaka utaha iyo tariki ariko hagati aho hari ibyaha byakorwaga na muntu hari icyakorwaga rero hagati aho kugira ngo bagere kuri wa wundi mwaka wo guhongerwa umutambyi umwisirayeli umutware w'ubwoko hari igitambo batambaga cyitwa cyo gukuraho urubanza umwisirayeli cyangwa umutambyi cyangwa umutware iyo yimenyagaho icyaha yatwaraga intama umutambyi noneho si umutambyi wayirambikagaho ibiganza niwe yayirambikagaho ibiganza akayaturaho ibyaha byose yakoze yimenyeho ategereza umwaka utaha aho hazabaho igitambo cyo guhongerera ishyanga byose uwo umwanya akirambikaho ibiganza rero akacyaturaho gukiranirwa kwe umutambyi akagifata akajya kugisohozaho imihango yose yategetswe ntacyo mubyumvaho muri iki gihe cyacu mu idini uko bigenda ni mu byumva ibyo ni ibindi Yesu yaradupfiriye haleluya amen ugomba kwiyeza yabaye impungano sawa iyeze kugira ngo umwaka nurangira Yesu azaze kandi kuguhongerera niko nicyo gitekerezo kiri mu idini ibikarabiro bidashira ariko ikamubwira ngo icyo nacyo Yesu amen Yesu yabaye icyo gitambo cya buri munsi cya Yesu cyo gutamba buri munsi uko cyumuye Bibiliya iravuga ngo mudusomere hariya mu Baheburayo igice cya 9 umurongo 22 Yenda makumyabiri na kabiri haragira hati kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso kandi amaraso atavuye yabaho kubabarirwa ibyaha. Soma 26 rero 26 iravuga ngo kuko iyo biba bityo aba yarakwiriye kubabazwa kenshi uhereye ku kuremwa kw'isi. Watangiye 25 kugira ngo byumvikane. 25 haragira hati kandi yinjiriyemo kwitamba kenshi nk'uko umutambyi mukuru yinjira ahera cyane uko umwaka utashye afite amaraso ataraye. Uko iyo biba bityo aba yarakwiriye kubabazwa kenshi uhereye ku kuremwa kw'isi. Ahubwo none abonetse rimwe gusa ku mperuka y'ibihe kugira ngo akuzeho ibyaha kwitamba.
urumva izanye za buri munsi igihe zikora kuko icyaha kivanwaho n'amaraso. Niyo mpamvu rero mu mategeko hari kiriya gitambo cyo guhonge cya buri mwaka kitaratamba, iyo umuntu yakoraga icyaha akimenyaho yagombaga gutwara umwana w'intama we ku giti cye akajya kwiyeza hariya ku mutambyi. Asa Bibiliya iratubwiye ngo ubwo rero icyaha kivanaho n'amaraso, Kristo nawe nyuma yo kuduhongerera kuko ducumura yakagombye guhora agira gute yitamba kuko ibyaha bikurwaho n'amaraso. Ariko ubwo yabonetse ku mperuka y'ibihe kugira ngo akuzeho ibyaha kugira gute kwitamba rimwe gusa ngo bibe bihagije. Yumva yuko Yesu abaye impongano, abaye n'igitambo cyo gukuraho urubanza rwa buri munsi. Amen. abaye impongano, abaye na cya gitambo cya buri munsi dutamba iyo ducumuye. Niyo mpamvu rero bavuga ngo inzoka ikurumye ngo reba ku musaraba. Nkuko Mose yamanitse inzoka ku giti uyireba agakira, niko n'umureba wese Yesu amanitse hariya nawe akira. Zambabarira rero zaki zose zasohoreye he muri Yesu Kristo. Amen. None iyi neza y'umwami yakagombye gutuma natwe tubwira umwami antuka nta kindi natwe tubavuga fumura ugutwi. Amen. Umunsi icyo nshatse cyo mvuze ndabihiye, niba koko neza yagusohoyemo akagukuramo iyo stress y'urubanza ku Mana, akagukuramo iyo stress ya buri munsi yo guhangayikishwa nuko uri, numva wamwituye iki? Ntiyakuzituye se? Amen. Niba uri umunyabwenge rero wamubwira ngo ebana fumura ugutwi. Kubera iki? Nuko mbohowe ninjya hariya hanze ebana ashobora kuzagwa mu bubata bw'undi muntu. Rero niba nzagwire mu bubata, nicyo Pawulo rero yabwiraga Abaroma mu gice cya 6. Mwarazutse ariko muzukira mu bubata bushya bw'amategeko, mu bubata bwo gukiranuka, ahandi ava mu bubata bw'umudendezo. Bene data rero Yesu yadukoreye ibi byose kugira ngo umunezero wacu tume turimbata nabo muzirwi yarakunze namuzi yamfatishije umugozi ariko urukundo rwe. Haleluya. Isoko izezaneye kubimbata rwose yenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Amen. Sinzi turenda gusohora ku musozo, ariko tukagira ngo tubanze tubaze nawe ufite ikibazo, ari ufite ikibazo ku nyigisho zavuzwe aha ngaha, hari ufite uko yaba yabyumvise wenda bitewe n'uko twagiye tuganira, ni umwanya wa buri umwe wese kugira ngo abaze. Hari urimo ikibazo Yesaya 55 umurongo wa mbere. Yesaya
ikibazo kijyanye n'ijambo ry'Imana muri Yesaya 55. yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze, nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Kidasobanutse niki? yewe nibazaga ifeza, umuntu afite ifeza n'udafite ifeza, aho ngaho harimo kugura ariko harimo no guhererwa. Ubwenge ni ariko bivuze ngo harimo noneho no kugura, ariko muragura mudatanze ifeza. harimo abagura bafite ifeza, harimo n'abatayifite. Hari n'abagura badatanze ifeza. none kugura ni ukuri. Ikibazo ni cyiza cyane, kirimo amatsiko menshi kandi kiraryoshye, kijyanye neza neza n'icyo Gadi yavugaga aha ngaha. Ubundi twe tuzana ugutwi gusa, ubundi ibindi bikikura. Yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze, nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Kirasobanutse? harimo akantu ako kantu karimo rero ni iki? Ako kantu karimo ni jye, ni wowe. Ntabwo icyo Yesu akeneye ari amafaranga yacu, ntabwo igikenewe ari ibyo dutanga, ahubwo hakenewe twe kwitanga kugira ngo tubone kiriya, tubone ayo mazi. Hari ikiguzi, ariko noneho ntabwo ari ifeza cyangwa izahabu. N'utabifite aze agure. None se ko ntacyo afite aratanga iki? Aratanga ubugingo bwe, sibyo? Uko niko imbata zitangaga mu isezerano rya kera. Iyo umugaragu cyangwa se imbata yashimaga shebuja, umwaka wo kubohora cyangwa wo kurekura imbata ugeze, imbata igasanga imibanire yayo na shebuja irenze kujya kuba hanze, imbata yaravuga bitumva rero aha ni jyewe ubyisabiye, si uko nguze nta kindi kintu, ahubwo ni jye jyenyine wiyemeje kugukorera kandi ubuzima bwanjye bwose, none ndakwihaye. Iyi mbata rero nta kindi yakorerwaga uretse gupfumurwa ugutwi, kikaba ikimenyetso ko iyi ngiyi ari iya burundu. Natwe rero nicyo duhamagarirwa, turahamagarirwa kuzana ubugingo bwacu, ntabwo ari ifeza cyangwa izahabu. Ikintu muracyumva? Ni ukugenda ntacyo tujyanye, uko uri ukaza uko uri. N'ubukene bwawe si ifeza si izahabu, ahubwo niba wiyemeje kwiha umwami, mbese ibyawe biraba bitunganye. Uvuga ngo icyo ukeneye cyose ugiye kugihabwa kubera yuko nawe wihaye umwami. Ubundi hangana naho hari ibanga rikomeye. Ubukristu ntabwo ari ukubatizwa, ubukristu ntabwo ari ukwatura nyine wa mugani ngo Yesu ndakwizeye, Satani ndakwanze, ibi n'ibiki. Ubukristu ni ukwiyegurira, ukaba umutungo wa Kristo, ukaba utakiri uwawe, ahubwo ukaba ubaye uwundi. Uko kwitanga rero nicyo gusa Imana igushakaho. Niwemera ibisigaye birekera Imana, uranywa amazi, uranywa amata, nta feza watanze, nta kiguzi kindi, urarya umwe. Reka tubihe ishusho mu isezerano rishya rero. Yesu ati
unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Icyo ni kimwe. Yesu ati nijye byo kurya by'ubugingo. Hano umutsima ari byo ngabo ni byose kabisa. Amwe ngo nijye umutsima andi ngo ni ibiryo. Aba ibiryo. Ngo urya wese ibyo kurya nazasubiza yatubwiye vino hari ati nijye muzabibu kandi uzi ko umuzabibu wavana mu iki vino iva mu muzabibu ngo nimwakire iyi vino ni ikimenyetso cy'amaraso yanjye. Iyo umwizeye unywa no kuri iyo vino nshya iryohereye nziza. Ikindi Petero aratubwira ngo nk'impinja zivutse mwifuza iki? Ibyo rero iyo twizeye ngo tubihabwa ku buntu, urarya ku buntu ukanywa ku buntu, ayo mata gukuza nayo ukayahabwa ku buntu. Bibiliya ikanzura iki rero? Petero abwira ngo nuko mukurire mu buntu, ugakurira mu bintu by'ubuntu mu gihe mbere byarakorerwa. Irindi jambo numva nakongeraho ni irindi hano nyine twasomaga. Aha twasomaga rivuga ngo kuri 3:5-5:3 aravuga ngo mutege amatwi muze aho ndi mu nyumve ubugingo bwanyu ubone kubaho. Ni ukuvuga ngo ntabwo ikibeshaho umuntu ari ugukora, ni ukumva. Nk'uko gaga bivuze ni ukumva, ukumva mbese mutege amatwi muze aho ndi mu nyumve ubugingo bwanyu bubone kubaho. Ni ukumva Imana ukayumva, ukumva mbese ibyo Yesu yakoze, ukumva iyo mirimo yakoze ku bwawe byose ukabyumva, ukumva Yesu ikintu yagukoreye. Iyo umajije kucyumva ubugingo bwawe bubaho. Ntabwo rero nta kindi kintu wakora ngo urenze kuri icyo, ni ukumva gusa icyo Yesu yakoze ubugingo bwawe bukabaho. Ikindi kintu n'ibisemo ko mwavugaga muzakugenda numva n'umukamo muri ubu buryo. Imana yahamagaraga abantu boroheje n'abakomeye, noneho imitima yose yumvaga ikagenda izamuka, noneho ikitaba mbese ikaza isanga ryajwe, kandi ryajwi ry'utanga agakiza. Noneho ka gakiza kakabona guhabwa ya mitima. Ndumva muri make aho reka bundi icyo dusabwa ni kimwe gusa. Ntabwo Imana idusaba ibintu byinshi vrema. None se Yesu kuva muri Matayo 11 Matayo 11:28 yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. N'icyo abantu bazazira rero si ikindi, ngo nuko Imana yahamagaye yagira uwitaba, iteze amaboko ngo bayitera umugongo. Bati okay sawa, namwe rero zabirengagiza ibatera ubwoba bibagezeho. Ikibazo ntabwo ari ibintu byinshi dusabwa, ntacyo dusabwa gukora. Twe nitwitabe, nitwumva. N'iri jambo uyu mwene data Joseph avuze agarukiye hagati y'uyu murongo wa 3, ariko yakomeza aba ngo nanjye nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe. Niwumva ijwi ukitaba urahabwa isezerano, kandi iryo sezerano ni isezerano ry'imbabazi kandi zidakuka, arizo Yesu Kristo. Ibintu biraryoshye. Ahantu rero hose bagiye basoma, duhereye n'ahandi twasomye mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abikorintho igice cya 5, rwose
aya magambo reka tugerageze kuyahuza abiri atatu wenda tugarukiriza aho ngaho kuko ndabona amasaha agiye. Ku murongo wa 7 ku baje nyuma wenda twasomye mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye abikorera igice cya 5 duhereye ku murongo wa 7 tukageza reka duhere kwa 6 tugeze kwa 8. Ngo kwirata kwanyu si kwiza, muzi yuko agasemburo gake gatubura irobe ryose, nuko nimwiyezeho umusemburo wa kera kugira ngo mubirobe rishya mube mutakirimo umusemburo wa kera koko, kuko pasika yacu yatambwe ari we Kristo. Nuko rero tujye tuziririza iminsi mikuru tudafite umusemburo wa kera cyangwa umusemburo ari wo gomwa n'ibibi, ahubwo tugira imitsima idasembuye ariyo kuri no kutaryarya. Ukuri no kutaryarya kugaragara ryari? Ukuri no kutaryarya ku Mana kugaragara umunsi watsinzwe n'urubanza rw'icyaha. Umaze gusobanukirwa neza kuri umunyabyaha wujuje ibyangombwa, kandi igihembo cyawe si ikindi uretse urupfu gusa. Umaze kwemera urupfu kubwo kuba umunyabyaha, kandi ukaba uzi ko uri umunyabyaha nanone bidashingiye ku kibi wakoze, ahubwo ku bwa kavukire yawe, ku bwa kamere yawe ukaba uri umunyabyaha. Uru rubanza rukagutsinda mu mutima ukemera ko uri umunyabyaha, udashobora gukizwa n'ikindi kintu cyose uretse imbabazi z'Imana gusa cyangwa uretse ubuntu bw'Imana gusa. Ahangaha niho uzaba ubaye umunyakuri. Murumva neza icyo Bibiliya ivuga ngaho? Ntabwo ari bya bindi idini ryigisha ntukagira utya ntukagira utya, nugira gutya uzaba ugeze ukuri, nuvuga gutya bizaba ubeshye ibintu ibyo nyorosha ubyohomahoma. Ntabwo ariko gukiranuka imbere y'Imana. Gukiranuka imbere y'Imana ni ukwemera kuri mubi hanyuma ukemera gutsindishirizwa n'ubuntu, ubwo ubaye umunyakuri. Ahasigaye ukabaho ukuri, ukaba aho ukuri. Urabona abakristu izi ntambwe zombi bazumvise neza, ndababwiza ukuri nta kibazo cyaba kikiri hagati yacu. Abantu bumvise neza uburyo bagomba gutsindwa n'urubanza rw'icyaha, noneho bakiyegurira wa wundi utsindishiriza abanyabyaha. Iyi ntambwe ni intambwe y'ingenzi cyane mu buzima bw'umukristu wese. Iyo ni intambwe ya mbere. None intambwe ya kabiri sasa yo kutaryarya ni ukubaho nanone ukuri. Iri jambo nkunda kurivuga, ni Imana yivuze ubwayo, ivuga iti nduwo ndiwe. Umuntu w'Imana rero nawe yagombye kuba uwo ari we, ukaba uriwe. Ntushake kwigira igitangaza, kuko hamwe n'agakiza wabonye kandi wakaboneye ubuntu, hari ukuntu nanone usabwa kubaho mu rugero rujyanye n'impano ya Kristo wahawe, ukagendera mu kwizera wahawe. Ntushake kwigira igitangaza, ko mu gakiza nta bintu byo kwiganana bibaho. Ni wowe kandi ugomba kuba ukuri nyine, ntuzane ibintu by'uburyarya. Murabizi amadini twahozemo hano hanze ukuntu twigaragazaga, murabizi, kugira ngo babone ko ndi umunyamwuga. Abantu basanzwe bazi ko ndi umuhanuzi. Ubu none ndava hano n'ahanuye baravuga iki? Urumva icyo kintu? Icyo gitekerezo cyonyine ubwacyo kivuye ikuzimu. Icyo kirapfuye kabisa. Kuvuga ngo abantu baravuga iki? Ndi pastori, ndi umuvugabutumwa, niyo ningenda ntavuze baravuga iki? Hari itorero riba idini twabagamo, twese twari abanyamwuga. Ntawe utavuga mu ndimi, twese kuva kwa nyuma no kugera kwa mbere, twese mu ndimi. Sinumva mutavuze mu ndimi kweri baravuga iki? Indimi
reka wabyutsa umunyamwuka agomba kugaragara. Hari umugabo rwose itorero rimwe ry'abametodisite bigeze kubamo, ikoranye naryo nk'imyaka 2 yo muri Kongo. Haza rero umuvugabutumwa ushyushye nyine. Kwa pasiteri barantumiza uko n'igihe wari ushinzwe ivugabutumwa. Muze ati hari umushyitsi hano, hari umushyitsi waje. Nuko ndagenda kwa pasiteri nyine njya kureba umukozi w'Imana waje. Bageze nyine dutangira kuganira. Ariko ndakubwiza ukuri, uyu mukozi w'Imana nawe wagombaga kwikanga kabisa. Kuko yabaga yicaye gutya nyine uko nyine aravuga ubona umwuka nyine n'amaso arafite ukuntu azamura amaso. Reba aho umupfu arazuka. Ariko ntibwakeye kabiri muka pasiteri yaje yiruka arira, aje kumbwira wa mukozi w'Imana ndavugaga iki, aho twamushyiriye igitanda yakimuye akijyana mu kindi cyumba cy'amasengesho hari musanganye n'umukobwa ku buriri. Ubwo ngwiki wa undi wuzuye umwuka kurusha uwa Eliya. yaramukwicaginga ni hatari. Ibi bintu byombi rero, ukuri no kutaryarya mu bana b'Imana nibyo bikwiriye. Urumva hano mubona hano nta kindi dushaka, nta poroje turimo, nta mushinga uri aha ngaha. Turi abagenzi bajya mu ijuru, turi abana b'Imana. Turi aha ngaha gusa kugira ngo dusohoze umugambi w'Imana, icyo Imana yaduhamagariye. Kandi reka nongere mvuge, hari ukuntu natwe duhamagarana dukurikije cya cyanditswe nanone cyo muri mwene data yatubwiye hano Germain, cyo muri Zakariya 3. Zakariya 3 twumvise ibya umutambyi Yosuwa. Uyu mutambyi Yosuwa ngo yari yambaye imyambaro y'ibizinga, bahagaze imbere ya marayika abwira bari muri imbere ati nimumwambure iyo myambaro y'ibizinga. Maze abwira Yosuwa ati ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Ndategeka nti nimumwambike igitambaro cyiza mu mutwe. Nuko bamwambika igitambaro cyiza mu mutwe, bamwambika n'imyenda marayika w'Uwiteka yarahagaza. Marayika w'Uwiteka ahamiriza Yosuwa cyane ati Uwiteka Nyiringabo aravuze ati nuko nugendera mu nzira yanjye. Yasimbutse ku murongo wa 10, wa 9 n'uwa 10. Avuga ati dore ibuye nshinze imbere ya Yosuwa, ku ibuye rimwe hari amaso 7, nzarikebaho amabara, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi gukiranirwa kw'icyo gihugu nzagukuraho umunsi umwe. Uwo munsi muzahamagarana, umuntu wese ahamagare mugenzi we, muce agashingwe munsi y'umuzabibu no munsi y'umutini, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Hano turahamagarana munsi y'uyu muzabibu muri kubona, munsi y'uyu mutini muri kubona, tugahamagarana tukicara aho ngaho, none tugasangira ku muzabibu, tugasangira ku mutini. Warangiza tugahimbaza Imana tukitahira. Kubera iki? Kubera yuko gukiranuka kwacu ntabwo kwaturutse ku mirimo myiza twakoze. Twabwiwe n'Imana gusa yuko ibyaha byacu bibabariwe kubw'igitambo twizeye cya Yesu Kristo. Imana iti ndabababariye.
kandi yabikoze rimwe kugira ngo yabihagije iteka ryose. Igituma rero duhamagarana ni ukugira ngo tuze dusubire muri izi nkuru tuganire. Nta kindi kituzana aha ngaha, ni ukuza kuganira ku by'iyi nkuru nziza. Wa mugani wa Muzengerwari, abantu ntibazi inkuru yaba babo ituzi uko twabigenza ngo abantu bamenye iyi nkuru. Iyo nkuru niduhuza hano munsi y'umuzabibu. Umuzabibu w'ukuri ntimuwuzi, uwo mutini ari byo byo kurya ari utanganye n'ibyo kurya. Niryo iri jambo ry'Imana turi gucukumbura aha ngaha. Imana yo mu ijuru idufashe rero kugira ngo iminsi mikuru yacu tujye tuyikora tudafite wa mutsima urimo imisemburo ya kera. Umutsima ni ibyo kurya birumvikana, kandi ibyo kurya mu mwuka nyine n'ubundi turabigereranya n'ijambo ry'Imana. Nta mpamvu rero yo kuza kwishushanya aha ngaha ngo tuvuge ibintu dusa n'abasohoza umuhango gusa, nyamara ibyo bintu atari ukuri mu mitima yacu. Muzengerwari ati ukabona tudashinga ariko kandi turiho. Kuki turiho? Abagaragara ko bari bariho batakiriho. Abadashinga nibo bariho. Ariko mu mwami turashinga, tube babiri cyangwa batatu. Ubwo muntu ntitukabupfusha ubusa. Erega n'ubundi igituma abantu benshi batuvuga ubutumwa tuvuga ni uko nyine badushungura bakaducisha mu gipimo cyabo, kuko bo bazi ikintu bagomba gushingiraho nyine bemera ibintu. None se ibintu kanaka atemera na kanaka ntabyemere, na kanaka ari bishopu ari aposto, ibi bintu batemera. None se buriya kweli abagarambe n'abagadi nibo bazi ukuri kabisa. Bari babateze ngo kubahara abagande b'inzaduka nibo bazi ibintu kweli. Rero ugasanga ubwo butumwa barabukeresheje kubera yuko nyine urumva n'ubuvugwa n'abantu za nyine bariya bantu badashinga. Batagira parikingi. Hari umugabo umupasitori na muramu wanjye hari Nyamirambo rwose. Iyo bamvugaga bati umupasitori wayura ukuvuga ngo ndayura, akamodoka ngira nta bantu mfite, wabita itorero ry'abantu